Aha. Reka twisengere nitahire. Niho mba mbabone reka mbibabwire. Niko mama, ikintu gitumye usenya niki? Cyukwirirwa ureba abandi. Hari urugo rusa n'urundi. Ngo abandi mama, na abandi nyine. None se abandi bashatse umugabo wawe. None si ureba wowe. Ubundi reka dusenge. Muve mu by'umurimo. Kumwabagarumwe. Usa nundi twese turwana intambara za ntanu uzasa nundi imana ishaka kunyurwa n'ukuri hanyuma ugakora ibyo ishaka nimara gukora ibyo ishaka izakuvana mu rwego rumwe ibona urundi rwakubera narwo iri gushiremo ntiwe ntushobora no kuyobora urugo rwawe ngo urashaka kuyobora kagari urashaka kuyobora itorero ubwo se wariyobora ute mubaze wa mukobwa we usambana utyo ngo urashaka umugabo ubwo umugabo we ntazaba yaragowe umugabo uzashaka umugore w'abagore w'abagabo benshi ubwo urumva ko kazi azagashobora niko ye umenyere kurya ihene waguriwe na runaka inkoko waguriwe na runaka inkwavu z'abandi warazimaze nurangiza ngo uzabona umugabo ntazo yabona rwose iyo nda nta wayihaza ari umwe uzigumire muri icyo cyiciro kereka nubanze ugakira ibyo bintu reka ibintu mbabwira ndabizi we imyenda wambaye imyenda wambaye naho abantu bayikuguriye ntiwamenya amazina yabo ubwo urumva umugabo uzashaka umwe azagura imyenda nk'iy'abamotari n'iy'abashoferi n'iy'abacuruzi baguha yose urumva ibyo bintu azabishobora wabanza ukitoza ukagabanya iyo nda yawe niba rufite wamara kubyitoza imana nayo ikabona yagira ibyo ikukorera ra muragira ngo ibintu ariko ibintu dusaba imana muragira ngo bizagende bite aha reka twese kuri uga ntago yabibasha kubitubwira ntago yabishobora ndetse nta n'icyo byatumarira ariko tuzi ko ijambo ryawe ari inkota inkota ibasha ibasha kuzura inkota ibasha gukiza inkota ibasha kubeshaho reka ijambo ryawe rituzure reka ijambo ryawe ritubesheho mukozi wawe ugiye guhaguruka rivuga mukabara mwishi amuzeho mukabara mwishi namugote ndabizi ko iyo ijambo ryawe rigiye kuvugwa Satani ntabwo yicara Satani ntabwo atuza ariko duhagaze mu mbaraga zawe duhagaze mu butware bwawe duhagaze mu bushobozi bwawe turahagarika imbaraga zose zituruka ku mubi turahagarika imbaraga z'umwijima imbaraga z'abakonikoni imbaraga za Satani zarwanya ijambo ryawe zarwanya umukozi wawe izo mbaraga tuwazicecekesheje mu izina rya Yesu Kristo ureka ubutware bwawe buzeho kandi umwuka wera namushoboza turabasha kumva icyo ubasha kutubwira ni mu izina rya Kristo amen igihe giti ntambara igashira n'igihe gitumura bugacyahwa noneho nkarambika umutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu nkunda mijuru ntiyazagera ibyaha nicyo gituma huzuye amahoro mijuru mijuru ntiyazagera ibyaha nicyo gituma huzuye amahoro umubabaro w'igihe gito ijoro naryo n'iry'igihe gito ntirirakeje muri iyi si nimba ariko nuko narabona Yesu azaba w'igitondo gihoraho nibwo nazongera kurira ukundi azaba nazongera kuri umubabaro umubabaro uwigiye gito ijoro naryo niryigiye gito ntirira kenshi muri iyi si ndimo ariko nuko narabona Yesu azaba w'igitondo gihoraho nibwo nazongera kurira ukundi azaba w'igitondo gihoraho
ntazongera kurira ukundi igihe gito gifite umuruho igihe gito ntazabona Yesu nibwo nzabana kanye n'ibyaha nzabambumbatiwe mu maboko ye nziko mu ijuru hatawumwijima habaye umucyo uhoraho iteka nziko mu ijuru hatawumwijima habaye umucyo uhoraho iteka noneho noneho na babarunwaye gukonza wibagirirwa kwa Yesu ngongifite kubabazwa mu isi mu ijuru namu babarondo rupfu Imana iza nakuramarira izava nawe mubabaro Imana iza nakuramarira izava nawe mubabaro wose usome ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye ngira ngo turisangire ryanditswe mu Baheburayi 10:36 some rwandiko rwandikiwe Abaheburayo icyo cya 10 dusoma umurongo wa 36 hanyuma tuganire umwanya mutoya dusenge Imana abataza amazina yanjye nitwa Kanobana Jean Baptiste ndi umubwiriza butumwa bwiza bari umurimo w'Imana muri paruwasi ya Kacyiru ku mudugudu wa Kabagari ndashimira Imana rero impaye kubana namwe ntekereza ko muri iki cyumba cyo kuwa mbere n'ubwa mbere tubanye yenda twagiye tubonana mu yindi minsi ariko muri iki cyumba cyo kuwa mbere ndibwira ko ari ubwa mbere mpageze nibwo bwa mbere ngeze hano muri iki cyumba cyo kuwa mbere ubundi naje mu cyo kuwa kane ubundi nkaza nanone naje muri wa mugoroba ariko ubundi ubu ni ubwa mbere ngeze hano ngo rero ndi umushyitsi murakoze cyane Haleluya. Aravuze ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora ibyo Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Aravuga ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora ibyo Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Aya niyo magambo numva ari ku mutima wanjye kugira ngo tuyaganire. Shobora wenda kumbaza ute sintego ijambo ni iyihe niyo ngira hagije na magambo yandikiwe Abaheburayo muranyemererane kujya hepfo no kujya no haruguru ko iyo ni umwanya wo mu masengesho si umwanya wo gutanga inyigisho za Bibiliya ni umwanya wo kugira ngo tuvuge ikintu Imana yashyize ku mutima Imana yashyize ku mutima wanjye rero ni iri jambo rivuga ngo mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora ibyo Imana ishaka muzahabwa ibyasezeranijwe ndibwira ko n'umuntu wenda waba udashobora gufata mu mutwe cyane biroroshye yavuga ngo mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora ibyo Imana igize gute ishaka hanyuma muzahabwa ibyageze gute byasezeranijwe ndibwira ko ubu ngubu kubera ko mumaze kumenyera cyane mu rusengero abantu barumva icyerekezo cyaho tugana. Uyu munsi ndumva ashaka kuganira n'abanyamasezerano. Abantu Imana yahaye amasezerano barahari hano muzamure ndebe. N'abatazamuye si uko adahari. Ahubwo ntimuyazi. Urera abantu muri aha mwese tugiye kuganira. Ndabizi neza ko mwese mufite amasezerano. N'utayafite nubwo ntari umuhanuzi. Reka mfatanye na Yesaya. Sibyo yaravuze ngo muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza ko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo ariko umunyabyaha azagubwa nabi ko azahabwa ibihwanye n'ibyagize gute
ubwo se si sezerano ra ari nandi ntari bujemo ndashaka kuvuga uyu murongo uvuga ngo mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora ibyo Imana ishaka mubone muzahabwa ibyasezeranijwe ubwo ndimo ndumva ko ibyo ari byo byose hari ahantu byavugiwe hari inzira ibiganamo hari naho biri vuga ngo rero abantu muri iriteraniro Imana y'amahoro ifashe tujyane tuganire turebe niba byasezeranijwe dushobora kubigeraho yuko Imana irakiranuka Imana ntibeshe kandi ibyo yavuze izabisohoza ibifitiye ubushobozi rwose ariko umuntu Imana yavuzeho ashobora gutuma ibyo yasezeranijwe bitamugeraho nubwo Imana ibishoboye kubikora ariko ibikorera uwo yasezeranije abatwari kumwe muri wa mugoroba nababwiye ko hari igihe Satani yiba amasezerano kandi narabisobanuye uburyo ajya yiba umuntu agahinduka kamera nk'utakiriho wari uhari akaba yarimutse hari undi Imana rero ntishobora gufata ibyo yari yarasezeranije bamwe ngo ijye kubiha abandi ntabwo bishoboka rero niba ushaka hakaba hari ibintu Imana yakuvuzeho cyangwa se hari iby'ijambo ry'Imana rivuga nagira ngo nkwibutse ko kugira ngo bigereho hari uburyo bigomba kunyuramo n'ibintu bibiri ukwiriye kwihangana icyo ni kimwe icya kabiri ugakora iby'Imana ishaka hanyuma ukazahabwa ibyasezeranijwe bivuze ko ibyasezeranijwe biri inyuma yo gukora iby'Imana ishaka kugira ngo wenda tubyumve kimwe twese ndashaka kubabwira ko Imana idusezeranya isa naho iduhamagara nkaho idufitiye impano tubwira iti muze mbahe ibi bintu hanyuma iguhamagaye rero ukaza uri umukandida wo kwakira bya bintu Imana igufitiye ariko iyo utaje ukagumaho wari uri na bya bintu bigumaho byari biri wowe nawe hakaba umworera kandi iminsi yawe igashira ugapfa bakagushyingura bya bintu ntabyo ubonye rero kugira ngo amasezerano asohore vuba nawe ufitemo uruhare no kugira ngo asohore kera ni wowe ufitemo uruhare no kugira ngo uzasaza adasohoye ni uruhare rwawe biragusaba iki rero yuko wemera ukihangana hanyuma ugakora ibyo Imana ishaka hirya yaho ukazahabwa ibyagize gute ibyasezeranijwe Imana ifashe mu nyumve ese murankurikiye ahari abankurikiye nimuvuge ngo amena twumve muvuze gahoro ariko ntacyo haleluya kwihangana niki iyo bavuze ngo umuntu agiye kwihangana biba bishatse kuvuga iki biba bishatse ko agiye kunyura muri situation imugoye imubabaza itamuryoheye hanyuma rero ikaba ifite ibintu ishaka kumwambura tumata azageraho ariko yarangiza kugira ngo azabigereho agakora ikintu cyitwa kwihangana no kuvuga kwihangana iyo umuntu yihanganye ntiyimuka agumaho yarari birumvikanye ntago yimuka aguma ahantu yarari hanyuma kugira ngo ahave agakomeza inzira yiyo yajyaga naho inzira itari hari kandi akabona imibabaro irahari ariko agomba kwihangana agakomeza nubwo ababara nubwo agurwa nabi ariko agakomeza kubera iki umuntu ugera ku cyo Imana yamubwiye ni umuntu wakimenye hanyuma yamara kukimenya akagiha agaciro iyo ukizi rero iyo wakigezeho urabimenya niyo utarakegera ahugira gute urabimenya nayo mpamvu abantu bitiranye ibintu n'ibindi wenda ibyo reka mbyihorere mbahe urugero kugira ngo byumvikane Imana yahamagaye Aburahamu mbere yuko imubwira ibyo izamukorera yabanje kumubwira ibyo imusaba tangiro 12 aramubwiye ngo va mu gihugu cy'iwanyu usige umuryango wawe usige n'inzu yaso ujye mu gihugu nzakwereka nagira ngo dufatanye gutekereza niba Imana itarigoye Aburahamu uko mubyumva murumva Aburahamu Imana yari imworoheye Imana ikubwiye ngo va mu gihugu cy'iwanyu cyo ni cya mbere wenda byo byakoro kimukana nabi wawe byakoro ariko none usige n'umuryango wawe twibukiranye ko habaho umuryango mugari hakaba n'inzu inzu y'iwanyu nibura ntiretse ngo asige banyirasenge na banyina wabo na banyirarume na base wabo ariko basajyane na se n'abarumuna be n'abakuru be iramubwira ngo n'inzu ya so uyimukemo ujye mu gihugu nzakwereka ibi ngibi Imana yari ivuze ni ibiki ntabwo Imana yabivuze ku bwa Aburahamu gusa yabivuze natwe iyo duhamagara
sifa kwa Mungu duhamagara ngo twakira gakiza nibyo bitubwiye ibivuze ngo va mu gihugu kiwanyu gihugu kiwanyu buri gihugu cyose kigira ibintu bikiranga bigira umuco kiranga bigira imiterere yacyo iyo umuntu Imana imuhamagara ibisa naho imuvana mu gihugu kimwe mujyana mu kindi mu buryo bw'umwuka nuko nguko biba bigenze ubuvuye mu mico y'iwanyu ugahaguruka mu by'umuryango wanyu buryo umuryango ugira ibintu uhuriraho iyo abantu bavukana nubwo batahuza cyane ariko bagira ibintu bahuriraho Imana ibikubwiye ngo ibyo bintu muhuriraho mu muryango wanyu byimukemo hanyuma ntaba ari mu muryango gusa n'inzu yose igira kamera yayo wimuke no mu nzu y'iwanyu sifa kwa Mungu hanyuma ugende ujye mu gihugu nzagira gute nzakwereka Imana yugira urahamaye amagambo wayumva niyo tuyavuga twumva byoroshye ariko Aburahamu ntibyamworoheye kugira ngo ahaguruke icyambere Imana ntiyaribwiye Aburahamu aho ajya mwibuke ko ni Imana iduha amasezerano ntagitwere kuko bizagenda rimwe na rimwe ubona nta bigaragara ariko ikigusaba ni amagambo abiri icyambere ni ukwihangana icya kabiri ni ugukora ibyigusaba kuko ibyigusaba birakugoye ntabwo bikuryoheye ntibihwanye na kamera yawe ntibihwanye n'ukuvuka ntibihwanye n'ukoherezwe ntibihwanye n'ibikunezeza nta sigisi birimo Imana ibwira Aburahamu ngo nubikora ibyo nzakugira ubwoko bukomeye nzogeza izina ryawe nzaguha umugisha yewe uzaba umugisha umuntu uzakwifuriza umugisha nzamuha umugisha uzakuvuma nanjye nzamuvuma kandi muri wowe niho imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha Aburahamu yagumi wabo yari kuzabibona none ko Imana yaguhamagaye ukigumira aho wari uri guhamagara harya ibyo yakubwiye uzabibona ufatikanye kubitekereza mwaba Kristo mwe munyumva uyu munsi ndagira ngo mbasabe tuve mu bintu bimeze nk'ikigare muranyumva tuve muri animation tuve muri morale ikinyejana turimo kigenda kitujyana mu bintu ariko binyuranye n'ukuri k'ubutumwa bwiza ubusanga abantu iyo tuvuze ngo twujujwe dutera haleluya nyinshi siko bimeze wagize umuntu rwose uryoherwa yahita atera haleluya kandi sinica hakwitera ariko ntabwo ari ukuzuzwa munyumve neza mutese ubwo ibintu zanye ni ibiki kandi ibyo nzanye ni ibyo nagenzuye nsanga ntabwo ari ukuzuzwa ahubwo ni ibijyanye n'igihe turimo none igihe turimo rero kidutegeka gushakisha uburyo tujya muri morale ariko ntabwo tuba twujujwe reka mbabwire impamvu niba Bibiliya ivuga igihe kimwe ngo wubatse urusengero rw'i Yerusalemu amaze kurwubaka ngo urubyiruko rwarubonye bavugije impundu barabyina baranaririmba ariko abasaza babibonye ngo baraturitse bararira bararoga kubera iki bari bazi urusengero rwa mbere babona n'urwa kabiri bagereranyije basanga ntibihura iyo umuntu azi kuzuzwa akanamenya n'ibimenyetso by'umuntu wujurwe yabonye kuzuzwa kwica igihe gutera umubaba Imana ifashe mu nyumve ngahambwira umuntu wujujwe yicaranye n'undi yarangiza agasohoka atanamusuhuje kandi yujujwe bose babyinaga ko bari mu mwuka ariko umwuka udashobora gusuhuza umuntu bicaranye kandi barangiza bakavuga ngo bujujwe ntabwo mwigezwe mwuzuzwa mwashyizeho morale umuntu wa mbere yayujurwe kimuranga haleluya ni urukundo Bibiliya irabivuga none urukundo ugira rutatu musuhuza umuntu nasanze bavuga ibyo n'ibiki byose ngo by'ukuntu mbese Imana izaba umugisha nimukora biriya ariko ntiwabishobora ntabwo wabibasha bisaba kwihangana kandi kwihangana ni rumwe mu mbuto z'umwuka utuzuzwa ntushobora kwihangana ntibyemera biragusaba kubanza ugashyikira Imana y'umwuka ukuzuzwa haleluya mu bigaragaza urukundo uzasome neza mu rwandiko Paulo yandikiye Abakorinto rwa mbere igice cya 13 yavuze ngo urukundo rurihangana
rwarangiza rukagira neza mbese ineza y'urukundo ntabwo yari iryoshye ariko kuko ruhari ruranihangana sifa kwa Mungu rwarangiza rukagira neza haryo uracyuzuzwa wuzuzwa ute irangura tuve mu kigare dushakashaka imana niba bishoboka ariko ibindi tubyihorere ariko muranyumva neza haleluya Aburahamu mu nzira itoroshye njyewe nabonye ibimenyetso nka bibiri byerekanaga ko inzira Aburahamu yahagurukanye itarimwo icya mbere yajyanye na se uzasome bibiri uzasanga Aburahamu yarajyanye na se icya kabiri yajyanye na mwene se wabo witwaga Loti bajyaga he ko Imana yari yamubwiye ngo asige inzu ya se agiye ikimenyetso cyerekanye ko ibyo yakoze binyuranye n'iby'Imana yamubwiye Imana ntiyongeye kuvugana dore icyatumye ijwi ry'Imana riceceka Imana ntiyongeye kuvugana na Aburahamu kugeza igihe se yapfiriye Isa amaze gupfa bakamuhamba nabwo Imana ntiyavuganye nawe yaramwihoreye hari hakiri Loti Loti amubera amahanda umunsi yamubwiye atumva mwene data twe gupfa ubusa igihugu kiri imbere yacu nujya mu majyepfo nzajya mu majyaruguru nujya mu burasirazuba nzajya iburengerazuba ariko twe turi abavandimwe twe kugira ibyo dupfa umunsi Loti yamanutse ajya i Sodoma sifa kwa Mungu Aburahamu yarageze ku ntego y'Imana Imana irahaguruka iramusura iramubwira ngo ure amaso yawe urebe iki gihugu nzakiguha sifa kwa Mungu ciwe urubya icyawe n'urubyaro rwawe impamvu Imana ikimuhaye ni nuko amaze gusohoka aho Imana yamubwiye ko asohoka wari wasohokaye ibyo wibwira wari wasohokaye ni utarasohokaye wibyina amasezerano irorerere ibintu by'Imana bifite imirongo ngenderwaho ntabwo ari ibintu byahobyohobyo si ibintu biza muri morale ntabwo ari ibintu biza kw'abantu bacejeje cyane cyangwa se bamiriye cyane no bifite uko byanditswe kandi Imana ntiturebera mu rwamo Imana iturebera mu bikorwa Aburahamu Imana ibana nawe ariko igitangaje yamubwiye ko izamugira ubwoko bukomeye mwe mu mwana urebye ubona Imana itari yabicuritse murumva bitari bicuritse myaka 20 niyo irarangira Aburahamu rushwe aba nivamo kugeza aho yageze abwira Imana atari ko Mana ubu ntumbesha wowe mu gihe cya 15 uzahasoma Eliyazari w'i Damasiko si uzaragwa ibyanjye kumbwira ngo nzaba ubwoko bukomeye waranyimye urubyaro bizagenda bite Imana iramubwira ngo uzava mu rukiryo rwa Aburaha. Yaramusohoye agahubwira ati soho kugenda urebe. Bari inyenyeri niba wabibasha. Ndashimira Imana. Ibintu Imana ivugira bishoboye. Haleluya. Buriya ntimuzagire ngo ibintu Imana ivugira bishoboye. Ahubwo ababyakira bakwiye kubyakira. Ntishoboka ko Imana iguha ibintu bitakubereye. Niba hari ibintu uzi ko Imana yakubwiye itoze gusa nabyo. Niba utarasa nabyo ntabyo ubonye. Nawafata. Yesu yarabivuze ngo fate vino sha ngo ayishyire mu mufuka ushaje cyangwa ngo fate ikiremo gishashe gitere mu mwenda ushaje ni nk'uko wafata umuntu ukiba ugisambana ukibeshya ukamuzambura mu ntera ubwo ntacyo ubukose abagiye kwirata abagiye no gukora amabaruta yakoraga nta nkunga Imana ibafitiye abasaba batyo rero ubwo icyatumye Imana iguhamagara iguhariye amasezerano ko ari kugira ngo uve muri ibyo ngibyo kubwira ko nayo ibifite Aburahamu Imana iramugerageza murabizi neza bukeye ngo arabyara amaze kubyara umwana wa wundi nyine yavuze ubwo ibya Ishimayeli nabirenze ariko reka mvuge Isaka Isaka barashyigashyiga ariko buriya namwe nimurebisha Isaka umuntu uvutse mu myaka 100 buriya rata bamufataga bate mujye mundebera ukuntu bamufataga nimurebe Isaka mu maso ya Sara mube nk'abantu mubireba ariko Imana nayo ishira isoni irazi sanga Aburahamu dore ko Sara ntacyo bavuganye yagenderaga kubya Aburahamu irangije amubwira ati Aburahamu waruzi ibintu ushaka ndashaka ka gahungu kawe ka kandi ukunda kitwa Isaka
kandi imana niyo yabivuze ni nayo igiye kuvuga aya magambo abiri bene data ntabwo ikibazo ari ibigerageza uhura nabyo nuko ari ibintu imana igusaba uri umukandida w'ibyasezeranijwe ariko ibyasezeranijwe biri hirya y'ibyo imana igera gute igusaba ntabwo habanza amasezerano harabanza gukora ibyo imana igera gute ndamubwira tumunjyanira i Moriya ku musozi nzakwereka ni umugezayo uzanyubakira igicaniro umutambeho igitambo kigize gute kigize gute harya Aburahamu yari arimo uzamazamuka agenda no gusohora ibyo byamusabye gusiga ariwe bose arabanza asiga Sara ajyana n'abagaragu babiri bageze ngo ku musozi Imana yamubwiye arawitegereza arebye abahungu bari kumwe aravuga ati aba ngaho ntabwo byavamo nawe arababwira ati sha ikorera izimwe ngo arababwira ati musigara ahangaha ngiye gusenga na Isaka turabagarukaho barazamuka umusozi bageze ni ukwihangana ni ukwihangana ubwo murumva Aburahamu mube nkawe urebe ibitekerezo yari afite uko byanganaga yaracanganyukirwaga akavuga atari kubwa nubwo nacanganyukiwe ndumva ari Imana yavuganye nanjye nkiri iwacu ni nayo yongeye ijwi ryayo ndizi neza ubwo ariyo ibivuze haleluya ndabikora reka mbabwire impamvu yatumiriye ibintu Imana yagize gute yamubwiye ibintu Imana aleluya we yarabirebaga Imana iguhumura amaso ureba agaciro k'ibyo ikubwira biraruta ibyo ufite yarabirebaga kabitumbira akavuga tuvuga ibivuga nzababwo tunanapfa izamuvana mu ivu ariko nzababwo bwari Imana yabivuze ntibesha no kubikora izagira gute ariko nanjye iby'integeka ndabikora aramuzamukana umuhungu aramuhindukirana urumva uwo muhungu yari azi gutamba witonde rwego igihe yari agezemo yari azi kubaza se iby'ibitambo dore ko yari yarabivukiyemo maze atari ko data ko ndeba inkwi aba ndeba umuriro umushyo nawe urahari ariko umwana w'intama uba nka Aburahamu gerageza ube nka Aburahamu kandi amasezerano yose arasa mumbabarire ntuze kugira ngo byagoye Aburahamu wowe wawe ibyawe izabiguhera ubuntu kwa kundi ujya uririmba nta buntu buhari ubuntu bwari kuyaguha ariko kwitoza gusa n'ayo masezerano nibwo Imana izabisohoza kandi kubyitoza nta yindi nzira ni ukwihangana ugakora ibyo Imana ishaka ugahabwa ibyageze gute turirimba abantu amasezerano yasohoye ariko ntitujya tunatekereza inzira banyuzemo kandi iyo banyuzemo niyo natwe tugomba kunyuramo kugira ngo amasezerano agire gute asohore Aburahamu ngo agezeyo yubaka igicaniro Imana iramwihorera acyubaka ireba umuhungu yateruraga ibuye Aburahamu akaryubaka Imana ibareba ntivuge Aburahamu igicaniro arakirangiza Imana ireba ashyiraho inkwi Imana irora icecetse nicyo rya bintu byo kuvanga inzara yarandiye ngo nose ngo Imana ngo ubungubu koko ngo ntubireba yabibonye bitaraza bizi bireba ibisa ntiwawe ibireba ariko icigo ushakaho si ikindi ushanga ukora ibintu Imana igize gute ishaka kandi wihanganye kugira ngo ibone izaguha ibyageze gute ntabwo ibyasezeranijwe urwego uriho ntubikwiye uretse banza wihangane kuri ibintu Imana ishaka Imana menya hari mbabwiye ibikomeye ariko se namwe ko mushaka ibikomeye nababwira ibyoroshye mukazabibona mute biravuga ngo Aburahamu amaze kwararika inkwi asumira Isaka nimurebe uwo mukino Isaka nawe yari yatangaye avuga ati se ninjye papa agiye kwica urukundo yari azi ko samukunda yumva agatamwica avuga ati nanjye reka ndebe amaherezo aba aramuboshye ndararora arazamuye ashyize ku gicaniro Isaka biramucanga Imana nayo irareba Aburahamu ngo akuye inkota Imana iravuga itumva Aburahamu ntugire icyo utwara uwo mwana sigaho icyo nashakaga nakibonye sifa kwa Mungu menya yuko ugira gute unkunda yamubwira ngo umva ni ukuri ndabibonye no kukugira ubwoko bukomeye nzabukugira no kukugwiza abantu basa nawe ni abantu b'ingirakamaro nzakugwiza haleluya haleluya kubera iki
kukutanya imyomwana wawe w'ikinege nabonye ko urutira ibintu byose ahura aho ngaho urumva ko iyi by'Imana yakubwiye abantu benshi ubwo ngeze ku ntambwe ya kabiri kugira ngo nihute bibaza impamvu Imana ibabwira ibyiza bagahita bahura n'ibibi wowe ntujye uyibaza reka nze nyikubwire nayo impamvu Imana itubwira ibintu byiza buriya niko ibidutekereza ubumwe bw'uko mu ndeba siko ndi Imana ifite ukuntu ingira gute intekereza kandi Imana ntiturebera mu gihe kizaza iturebera mu gihe turimo kandi twe ntago ubutwebwe abidutekerezamo nibona Imana iranatwizera ibizi ko twabishobora ikibazo twebwe ntitwizera ko twabishobora sinzi niba ibyo bintu mubyumvise Imana yo ibintu tunyuzamo ibitwizeye neza ko twabibasha ariko ikibazo twebwe ntitwizera ko twabishobora impamvu ntituramenye Imana ukwiri isi yari iratuzi muranyumva neza na Satani aratuzi undi Imana ituvuzeho tuba twamaze kuba abantu bakomeye mpamvu murya inyanya mu muhanda nuko mutarimenye mpamvu muhirimbanira kwambara mini nuko mutaramenye abo muri bo burya impamvu uburana urubanza rwo kuba inzara n'igikara burya ntabwo uramenye uri iyaba wamenyaga uko Imana igutekera ukabisobanukirwa uyu munsi watawaye uhaze wumva uguwe neza isi yayo irabizi iyo Imana yatumenya ko turi abantu bagize gute bakomeye iyo tumaze gukomera rero isi iratwikanga none itigira ubwoba iyo igize ubwoba rero itangira kuturwanya reka mbaho urugero Mungu wa Yakobo wa 11 witwa Yosefu yabanye na se murabyibutse ariko ngo akaba inyangamugayo Pengwa kabinyanga mugayo yajyaza ngo bene se bakoze amanyanga hepfo yo baragiye bataha akabwira ati data Ruben nubwo ari mukuru ariko ni umunyamafuti nabonye Simeon ibintu yakoze abanarewe ni ibintu by'amafuti ngo isaramukunda ariko ntiyamukunda wenyine ni Imana iramukunda sifa kwa Mungu ngo Imana imare kumukunda ararota twese uko tubize kurota ni ibintu byizana nta muntu numwe uragira uruhare mu kurota kurota ni ibintu byizana Yosefu amaze kurota yarazi ko bene se nta rwose nta nabi yabagiriye nabo ubwabo ntayo bamugirira nabwira ati muzi ibintu na bose bati ni ibiki ati nabonye twagiye guhambira imiba ngiye kubona mbona imiba yanyu yunamye imbere y'umuba wanjye uhagaze wemye barabimenye no uzadutegeka wowe wowe uzatuyobora bibe bifite isura bibe bitayifite bibe bigaragara ko byakunda bibe bitanagaragara ko byakunda bipfa kuba byavuzwe n'Imana iki Imana idushakaho ni iki kimwe gusa ni ukwihangana icya kabiri ni ugukora ibyo Imana ishaka ibindi bibazo byihurire mbere yuko wishuza Imana ngo yaratinze waba warigeze ukora ibyo ishaka nawe ukageza ku rwego rwiza ariga wivanga mbe ari ukuntu tujya tuvuga ibintu rimwe na rimwe nabitekereza nkumva twabeshye ukuntu tujya tuvanga iby'Imana ngo birya barambije ngo barambibe batashye reka da wowe gira umwete wo gukora ibyo ushaka ishaka ugeze ku rwego ishaka urebe ko irabimaze iki nta kibazo Imana ifiteho niyo ngo bidaharira biremo twebwe Yeremiya yabwiye ati ngiye Imana igira icyikora yarangiza ikakirema hirya yayo ikagikomeza hanyuma wowe ntabaza wizeye ko nagutabara kandi sindi bugutabare byonyine ndakwereka n'ibikomeye biruhije Yosefu rero marabipinga nyine ariko bukeye arongera ararota noneho ngo arota ukwezi n'izuba n'inyenyeri 11 ntibyaje mu migani byaraje byikubita imbere ye biramuramye ngo abivuze ise ngo aramubwira atari kose sha ubwo ushatse kuvuga ko jyewe na nyoko na bene so tuzaza tukakubararira ngo aramucyaha ngo ariko akajya abyibwira
Yakobo yajyaga sefa kwa Mungu yajyaga byibwira bene se rero buzura ishari ubu mujya muvuza induru we baramvuze baramaze neza niba atakuvuga bavuga iki so undi wowe uvuga bake ugasanga umuntu ari hariya aravuga ngo ibigeragezo bivuye muri bene se none se bivehe ubutekereza ko nahurira n'abasinzi mwebwe ibigeragezo byanjye nimwe bizavamo kuko nimwe tubana nimwe muzi ko Imana ivuga ivugiye mu rusengero ikamvugaho nimwe muzi ibyo Imana yavuze kandi ni namwe mwashakaga kuba ibyo ngibyo Imana yambwiye ijanga bikunda rero intambara nzazivana iwanyaho mukajya murashango zizavehe naha dore ubuzira ngiye zivuye muri bene songo reka mbabwire nta kintu bitwaye niho zigomba kuva kuko muri bene data niho tuba ntabwo jyewe sishobora kugeragezwa n'indaya muri hehe n'indaya jyewe njye mba mu rusengero abazangerageza ni ababa mu rusengero niyo ngiye simisha ko mba mu rusengero aho ngiye hose ndababwira ngo jyewe imirimo yanjye iba mu rusengero munambajije ngo ukore iki ndababwira ni njyewe nkora imirimo yo mu rusengero ntahantu rero sinzajya mu kabari jyewe ngo njye kugira yone Yozefu bene se icumi bamugirira ishyari bucyeye se ngo aramubwira ati genda ujye kugemura bene so umenye uko bameze ngo yikoreye impamba yibashiriye bamubonye bamwitegeye baravuga bati yo ngakariya ka karosi karaje mureke tukice tuzarebe iby'inzozi yarose turamwica tu inama yabaye badahari adahari kandi wakomeza kugenda satira inama zabaye zafatiye umwanzuro rwe naravuga ati nimureke twoye kumwica tutishyiraho amaraso ya mwene data ahubwo mureke tugende tumujugunye mu mwobo harya ubwo yari agize imbabazi baramufata bamujugunya mu mwobo imana yavuganye nawe iramurinda mpamvu utarapfa muri bya bindi byose ni imana yakurindirije ngo wihangane ukore ibyo ishaka ubundi njyambwira abarokore bahabwa nimushaka mujye muri ku bwoba uburebye abantu bakwanga ukuntu bangana ntabwo wabona aho wahita urwara ihungabana ukaba ikigoryi neza kuko abantu bakwanga niba utekereza ko bagukunda kandi nawe wabanga bakumenye ntawakongera kugusuhuza nyine nicyo bivuze ni ukuvuga ngo ni abantu nawe uriwe kandi ibyo bakora nawe nibyo ukora njyajya nibaza hari indirimbo baririmbye hano njya nkunda kwitekerezaho ngira rero ikibazo muzanyihanganire hari igihe nkunda gutekereza ku tuntu baririmba bavuga ngo arabiringira abantu barabahemukira ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni ni abake wowe uri iki hanyuma se wowe mbere y'abandi ubwo rero dushatse two ninde ni bande buriya bavuga kwa babahemukira ari twebwe namwe rimwe muduhemukira ubwo ni bandera amaherezo se ko Kristo yashatse kuba muri twebwe ngo adukize guhemuka niki gituma tugihemuka kujya mu ijuru ni ukwicara ukabitekerezaho Yesu yaravuze ngo umuntu ujya kubaka inzu y'amatafari ndende agombye kwicara akabanza akabara impiya akamenya ko zizayuzuza ngo kugira ngo atazamara kuyubaka ashyizeho urufatiro ikamunanira abantu bose bamubonye bakamuseka ubu turi mu gisepo turi mu kinego ko biratangaje kubona umuntu wavuganye n'Imana ari kumwe n'umuntu waza mitsingi n'indaya barayakubitira ku muhanda bose bakarira amarira angana biteye umubabaro gusenga bimaze iki niba uhuruganya ubwo utanihe n'abadasenga kandi ngo ufite amasezerano y'Imana bibiliya ivuga ngo babonye Abishimayeli baramugurisha bahita barema ikimenyetso ikinyoma gifite ikimenyetso reka mbabwire
ikinyoma gifite iki bafata ikanzu ye bari bayizi bayishyira mu maraso y'ihene bayoherereza se bamubwira bati uturere niba ikanzu ari iya wa muhungu wawe kuko twabonye isa nayo wasanga inyamaswa zamutanyaguje nazamutanyaguje inyamaswa zamutanyaguje ni bene se barimo baburizamo iby'Imana yagize gute yavuze ariko nubwo barimo babiburizamo Yosefu warakomeje sifa kwa mungu ako Aleluya! Akomeje kwihangana no gukora iby'Imana igize gute ishaka. Ishaka. Baramugurisha agenda atyo. Bamwambuye ikanzu ariko ntibamwambuye iby'Imana yavuze. Cyo Satani yakoze yabarekeye amakanzu ariko bambura iby'Imana yavuze. Arahaguruka aragenda bamujyana mu isoko rya Egiputa. Baramugurisha Potifari aramugura. Yosefu agezeyo ntiyigeze yisanisha n'abasanze yagumye abuwari we nk'uko umuririmbyi ijana n'umunani yaririmbye aravuga ngo ndi umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa mpora mbihamya sifa kwa mungu naho igihugu cyose cyanseka aravuga ngo ndi umukristo ntabwo ari ibyo banyita ndi umukristo ni indwara yanjye biba mu mutima kandi ubusigaye nkunda kristo icyatumye apfa yazize jyewe nabuzwa n'iki kujya mukunda yigira imbere avuga ngo ajye ndi umukristo Janekeza ko bamubajije ngo ibyo bikumara iki ni ibiki ibyo bintu uvuga aravuga ngo umva ubwo buntu buntu kise nakijijwe nkurwa mu byaha ati kufita kaga tunaho naterwa n'ibyago nabona ku rugamba mu ntambara ngira nta muntu duhanganye ndasana n'ibyaha kandi ifite umugaba n'umwami Yesu nituhamwe nzahora nesha baramureba baravuga bati pu kamenye ikinyejana Sikiwe doro kwasu ko zapfa nta nicyo ugezeho. Muri isi muri uyu mugi ukazagira inyungu bona ipu wapfuye nabi. Muswa gusa. Arababwira ngo nubundi ndumwimukira. Haleluya! Muri Yohana 18:18 yaravuze ngo umva kubana na Yesu iteka mu ijuru bidutera umunezero bikatwishimisha aravuga ngo mu isi ndi umushyitsi sinzayihoramo ahubwo ndi mu rugendo rugana mu ijuru aravuga ngo urugo rw'Imana ajya runyereka ndureba runyegereye hari umisuri aravuga ngo bituma nifuza cyane kugerayo aravuga ngo niwo mwandu w'ab'Imana Yerusalemu sha Pawulo aravuga ngo ntuzabana teka ryose nima ngo niko tubisoma aravuga ngo iryo sezerano uri sohoreze tubane no muri isi uhora undengera ngo ajye gusoza ariko mwanyemere mukavuga ngo amena aravuga ngo nungenze utyo mwami umwuka nuhera urupfu ruzanyinjiza aho badapfa aravuga ngo nibwo nzakumenya kuko unzi mukiza nziratira imbere yawe ko tuzahorana nimwihangane mukore ibyo Imana ishaka Muririmbyi aravuga ngo nubundi ndi umukristo ndi umwimukira navuye iwacu mu nzu y'iwacu nasize umuryango wanjye n'inzu ya data ndimo ndajya mu gihugu Imana izanyereka aravuga ngo ndakomeje mu rugendo ati ntacyo uzagira ati narabihinyuye n'ubundi sigaye nifuza ibyo mu ijuru aravuga ngo gakondo yacu iri mu ijuru ku Mana bati inzara izakurya ati nta nzara ibayo kandi nta n'imiruho ibayo abaho bose baguwe neza bajye gusoza aravuga ngo rega ntago nkeneye abampumuriza nimushaka mwese mumbwire nabi aravuga ngo ajye ndi umukristo kuba umukristo ni ikintu ntabwo ari izina banyita ni ikintu ni mari ha kuyigira haleluya ni ikintu Nichino. Ariko man, ubundi niki gituma muvuza induru? Ndibaza ku umukristo ntibibahagije. Ni ubukristo bwanyu bugira agaciro ki mu mitima. Bituma mugenda mwirata. Muvuga umujyi ko ari nta kibazo cy'umujyi. Umujyi ni umujyi kuva kera. Nabajije amateka ngenjemo vuba. Nsanga n'ubundi na kera ku bw'abazungu. Nabwo ngo barasenyaga amazu. Usibwo bije rwose. Impamvu ubu ngubu babisenya ari byinshi nuko bubatse byinshi. Nta bundi na cyo gihe rero kubakaga ari kamwe nuko n'ubundi bakaza bakakubaza. Icyo gihe kera umbira jenoside ngo habagaho ngo ibyemezo byo gutura byo kuba mu mujyi. Ubu ngubu byarakemutsiranga muntu twazifatiye aho tubonye. Byarakemutsiranga. None igisha ni iki wowe umenye indaya yaraye ku muhanda kandi waraye mu rusengero ngo waravuganye n'Imana
umera nk'umusinzi wiyahuza inzoga ngo yavuganye n'Imana. Ubukristo bukumara iki? Yavuze ngo kuba umukristo ni ikintu gihumuriza umutima, kinyagiza igihe ngeze mu byago, narangiza njyewe nkumva nduhuwe n'umwami Yesu. Baravuga batukogasa atukundi kose, ariko undi mwanyuzwe n'uko muri kose. Haleluya! Abagwa n'intumirwa ngiye gupfa, zagira ibyishimo bitavugwa, zabonirwe ngiye mu ijuru. Si ibyo utinya, buri munsi ntimutinya ngo mudapfa. Ariko njyewe ntihazagira umuntu, ninyagira n'umuntu Imana ibwira ko ngiye gupfa, ntihazagira unsengera. Muzabwira Imana muti mushyigikire Yezu atahe, muti si ubwo buhungu bwawe usize buzamererwa nande? Ninde se wampaye inshingano ugeze zo kubeshaho abantu? Icyo mwihaye ni ibiki? Nta muntu ubeshaho undi, iyo upfuye barakomeza bakabaho. Mwese muri imena imitwe mu biki? Mwese ubwo ntukuze nyine? Imana ihabwe icyubahiro. Ndumva mfashijwe. Yosefu bamugeza mu Egiputa agumana imari, ikanzu barayimwambuye, bamutesha se na nyina, ariko imari yarayijyanye. Ariko wabaye umukene ukagumana imari, imari yarayijyanye. Aragumya umukristo. Zaburi ya mbere avuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, nahagarare mu nzira y'abanyabyaha, nicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira ku manywa na nijoro. Uzi ikintu Imana yamukoreye? Yamuhaye kuyobora abayaya n'abaja n'abagaragu bo kwa Potifari, arabayobora. Mbese ngo ibintu byose bihabwa umugisha kubera orudere yagiraga n'ubunyangamugayo. Yajya biyobora byose, Potifari avuga ati nabaho, nabonye imbata nziza. Kumbe we, haleluya, urwego ariho arimo aritoza kuba umuyobozi mwiza nk'uko Imana yagize gute yavuze. Madamaze na nyoko ntumwubaha, kuko ubwo uzubaha umwana wa rubanda ntago bishoboka. None uragira ngo Imana ikugire umugore utarabawe mu bwonko bwawe, ntago ushobora kuba umugore rwose. Ntago uritoza kuba umugore mu bwumye iwanyu, sibyo? Ese birashoboka? Umugore w'umunyarwanda ntagarira mu nzira, ntago yambara ubusa, ntagarara mu tubari, ntanagari uko ateye. None urashaka umugabo kandi wowe uracyashaka kujya mu kabari, wigira mu kabari, umutima we ntago uraba umugore, ntago warebanye na w'abana rwose, ntibyashoboka. Urangiza ubeshyera Imana ngo Mana ngo icyo nzi cyo ngo uzabisohoza. Imana iguhamagara ikakubwira ngo ngwino, kwari kugira ngo ikubwire ngo ndashaka kukubakira urugo rw'umugisha, ariko ukuntu usa nta hantu umugisha wagufata. Taho wafata hehe kuri ikirumbo? Umunyari inyuma nta cyizere ufitiwe, umugisha wafata he? Niko muvande ngo urashaka kuba umugabo ngo Imana iguhe umugore mwiza? Wese uri mwiza iyo bakurebye, ubona uri mwiza wowe? Oya, uri mwiza ubwo mu mutima wawe, nta responsabilite zibamo, na nyoko wakubyaye nta muntu umugirira, bashiki bawe ntibamenya niba bagira musaza wabo. Nurangiza ujye hariya ubeshe ngo ugiye gufata umwana utazi iyo wavanye, utazi iyo avuka, nurangiza utarihanganiye nyina zihanganira umukobwa w'abandi. Bukomeje, uracyafite umutima w'imbobo, bubabaye mayibobo, uracyari igihararumbu nubwo uba mu rusengero, ariko nta mutima w'abantu ugira. Ntiwaba se w'abana, waba uhombeje igihugu rwose, waba ugoye igihugu, ubugumya huri. Ubeshe Imana ngo ikubwire ngo urashaka gukomera. Ukuri mu bukene bwawe, uri umugome rwose, ubugome ufite. Ikintu cyagushoboje, impamvu gituje, ni intege nke wifitiye. None Imana igutiza imbaraga koko? Dusenge tuvuge ngo Imana igutiza imbaraga, ugire amafaranga, ugire wajye utugonga buri munsi. Ntabwo abamotari bazongera guhumeka, ajye uvuta ariko icyo kiri mu nzira uhita ukubita. Imana rero niba ikudufashije, kera iwacu najyaga mbona inka yamaze izindi, bayicaga amahembe, ntiyashoboraga kugira ihembe risongoye kubera ibisari byazo ntago izindi zari kubikira. None se rata, ukuri n'ibyo usengera urabona musa?
yosefu ara potifari impinduka iragaragara niko madamaze urimo uravanga imana igukiza akazi ko mu rugo iguha kahe akahe ko mu rugo wagezemo nta mpinduka yabayemo ahubwo ko bagushije cyane bakristo mureke tuve mu kigali ngewe bo ariko namwe muzajya musengera numva afite umwenda wo kubwira abantu ibintu ibi bintu numva afite umwenda wo kubivuga kubera n'undi ubundi mu bantu batari bafite umwanya umunsi ngewe umwanya mfite ubu nawe ibye afashe ibindi bintu ndabyica ndavana nibishaka bya birorere nge kwishyura ideni muve mu kintu cy'ikigare muve mu bintu by'imbyino mudiho ntabwo ari ubu mfite icyumaze regareka nkubwire nuko ubyina vuga ngo urahimbaza imana uziko ba mama bari hano nabanyogo kuri yo barebye ikintu byina babona warataye umuco none se ukubyina warataye umuco ubwo aba babyeyi baye ko batanezerewe imana y'umunezero iri buvaneye koko ijye mureka turebe bantu nibakubona mu Kristo kuva wabo ibintu ukora n'ahantu bihuriye n'ukuri k'ubutumwa bwiza none urashaka ngo ubwo wowe ngo ucyuze icyo ngurahimbaza imana none twe twumiwe twabuze aho tureba harya uko guhimbaza imana kwawe ni ukuhe niba abantu muri kumwe badashobora kunezezwa n'uwo muri mukora hanyuma imana yo izi n'ibintu ukora twe tureba ibikezi kezi n'umusaruro wabyo imana iza aho wabigambiriye ariko yosefu haleluya abo umuntu wakwifuzwa muka potifari ngo aramurarikira dusa n'abajyayo tujye mu kiganiro cya yosefu na nyirabuja ndashaka kubabaza yosefu aganira na nyirabuja mwibuke ko yosefu nta mahirwe yo gusubira iwabo ni umuntu waguzwe ibiceri icya kabiri twibukiranye ko yosefu muri icyo gihugu nta mugabane ahagira icya gatatu uretse n'umugabane nta n'uburenganzira kuko bari baramuguze none mbabaze nyirabuja murumva yaramusezeranyije iki icya mbere yumvaga yabwiraga ati dore uri imbata nzakuvuganira kuri bosi tukuvane ku bubata nawe tuguhe igikingi tuguhe abantu utwara ntabwo yari kubishobora yabwiraga ati wowe upfa kwemera gusa kandi si kenshi ni rimwe ryonyine nzakwereka we biroroshye haleluya yosefu ariko nimwumve yosefu haleluya yibuka ibintu imana yavuganye nawe asanga biruta umugabane muka potifari amugabira ibintu imana yatuvuzeho biruta abagabo ba nijoro ibintu imana yatuvuzeho haleluya biruta indamu mbi ibintu imana iduse imana idufitiye ni byiza birabiruta mani dufitiye ibintu ariko ikibazo amaso ntabireba yosefu rero yarabirebaga yibuka ko imana yamubwiye ngo azubararirwa na bene se akajya abireba akabona ati abanyegiputa bo ntacyo bamaze ariko hari abantu tuvuka n'imana yatuvuzeho ivuga ko bazanyubararira biruta umugabane wose muka potifari yama abamaze kwishyikira mu ngano iki ngewe sinzi kubwiriza mvuga ngo nawe muri senegali ninjya muri senegali nabo nzababwira ntabwo ari abo muri ntuza muri maroke sindagerayo reka mbivugira imana idufashe biriya iravuga ngo yosefu aramubwira ngo mabuja mu rugo rwa databuja ntacyo yahabuze buriya ntacyo yari yahabuze hanyuma bari baramukebehe ese ubwo ntacyo yaburaga hari umuntu usa wari warigeze amubwira yuko akize ububata kuko bamuguze amafaranga ntacyo yari afite ariko mva mu buririmbyi yaririmbye muri iyi ngiyi ya 355 yavuze ngo urukundo rw'imana yanjye ngo runteye kwikunda ngo njye rwumva iteka ngo mu mutima wanjye hari aho yageze aravuga ngo nanyuzwe nawe ngo mu mutima wanjye mana yanjye
araririmba agera avuga ngo munezerwe mushime imana mwese abazi umukiza mushime imana mwe rubanda mwese mpamvu Pawulo yanditse aravuga ngo mubibaho byose muhore mushime mpamvu yavuze ngo muhore mushima niyihe amahe ariko se ubu ndavuga amagambo yabasinzirizara munyihanganira ubu ndahantu ruko kwizera kungana eshwe bese muragira ngo ndenza ko mfite nuko nguko ubutaha nawe uzandusha none se sibyo uri wase nukwe abisinzirira rwose murote neza nakundi nagira ariko mwene so nakubandira ajya kugira ati kanguka kuko buriya satani ndamuzi n'umutekinisiye ajya kugira aturananiwe ugendamo gakeye n'ejo wakoze akazi kenshi nuko ukagenda gakeye ugahaha ugataha ntacyo utahanye kandi wari uri mu rusengero kandi by'ukuri mbabwiza ukuri njye sinzirarira kanobana ningera mu rusengero ashobora kubwiriza ngenda gake nuko Imana izaba yabimpaye ningerayo nkumva nanjye nshobora kubwiriza nsara nabyo nzabikora burya imbaraga zikiza Imana niyo ibizize kandi bizukuri buzikoreshe njye ntibindebe aramubwira ngo umva naho wansezeranira ibimeze bityo sishobora gucumura ku Mana haleluya ya data yako aho sishobora byo wamba byose ntibishoboka reka mbabwira ikintu cyabaye uzi ko uwo munsi habonetse ikinyoma gifite ikimenyetso kapotifa yavuze ati ndagufata sha ye kumufata ahita amuha umwitero acaho arirukanka kiriya kinyoma cyari gifite ikimenyetso ntimukangwe n'ibinyoma bifite ibimenyetso haleluya hari ibinyoma bifite ibimenyetso ariko iyo twakomeje twihangana bya binyoma bikaboneka n'ibimenyetso bikaboneka dukora iby'Imana ishaka turi abakandida b'ibyasezeranijwe uko byagenda kose Yosefu reka mbabwire nimukange ibimaso nimukange mana we ubuse mbabwire ngo nimukange ibigerageza biriya bintu murimo ni nka esanseri esanseri murayize iyo ugiye mu nzu ushaka kujya mu nzu ya cumi sibyo kugira ngo uzazamuke ibya esikari uzagereyo ni kera winjiramo ugahagarara gakeya igahita bigutegera bikakugeza aho ujya utagowe n'ibigeragezo nuko biteye birya mwanga niko bimeze mutese ubwo ushatse kuvuga iki reka mbibabwire muzi ko Yosefu yabaga kwa Potifari ariko ntago abashyitsi b'icyubahiro yajyaga bakira sibyo ninde ari kuzamuvuga kwa Farawo ninde amwanga ibibazo ariko byatu njye ubusinjya nanga abantu bamvuga iyo mumvuze mba umusitari ego mana mwijuru yajyije kumvuga muvuge bamwe muzajya mubabwira baze kureba nibageraho ndi basanga ibyo mwamvuze nibyo ndibyo biratandukanye abantu we hari umugore njya najyaga numva bavuga ngo yari afite akabari ngo bakavuga ngo ni kwa nyina nakubwo mumbabare ne kumuvuga none ubwo nanzi ko ari umuntu w'umusinzi wakwetuye rwose ugenda wirwa kubita abantu none bukere rero sinzi ukuntu nigeze nganira n'umuntu wahabaye igihe kinini arangije arambwira atari kubwo uwo muntu bavuga nti atumva acuruza akabari murabyumva neza atari ko yahawe igikombe mu kagari kose bari be muntu witwara neza uwo muntu ateyate acuruza akabari ariko akitwara neza yabaje se ubwo abigenza ate acuruza akabari yavuze ati mva ni umugwa neza wujuje ibyangombwa njye nari nzi ko ari umusinzi ati umuntu yanyoye agasinda yabonye atari bushobore kumugezi waramuryamisha zamushiramo akamuherekeza agataha umuntu urwaye muri karitsiye akabimenya mujyana kwa muganga akishyura amafaranga yose akazamugaru uwo muntu uretse ko acuruza akabari urumva atari umugwaneza ntakwiye igikombe se uko bamumbwiraga mbere numvaga isura ye ariko ngeze aho ari nsanga isura ye ihabanye nuko bizagenda nimukiranuka kubavuga ntacyo bitwaye Yosefu baramukuruye rero bamujugunya mu nzu y'imbohe bagira ngo baramuhimye kumbi mu bibazo bye niho agiye guhurira n'abazamuvuga kwa Farawo muranyumva neza ngo yikubitemo rero akubitana n'abatware babiri bafunze ngo hageze baramubaza bararota barose birabacanga arabaza ati se ko mufite ibibazo ati twarose abagabo se mwamwe muterwa ubwoba n'inzozi ati none se ko tutazi icyo bivuga ati nimumbwire Imana si isobanura se
abatangiye kuzisobanura reka nihute ngamare kuzisobanura niko bibiliya ivuga baranatandukana wari gupfara pfa wari kubaho abaho aranambwira ati warata nujya azanyibuke azamwibuka avuga ngo iki ariko iminsi igeze haleluya Yosefu agejeje ku bintu Imana yashakaga ko akora bingahe byose ibyo yagombaga gukora bigezweho hanyuma agera kwa Farawo asobanura inzozi Bibiliya ivuga amagambo akomeye ngo Farawo afata impeta ayikura mu rutoki njya nicara nkatekereza Farawo akura ino impeta mu rutoki ayihereza Yosefu ahantu Potifari yari yicaye n'ibiceri bye wenda umugore ashobora kuba atarahari muri iyo nama ariko nimurebe Potifari yicaye nk'umuntu urinda ingabo za Farawo nta jambo afite Yosefu ariko mana Yosefu asohowe mu nzu y'imbohe ntagombye kubanza guhabwa amahugurwa na training baramusohoye bamuhaye impeta ngo niyicare kandi Farawo aravuze ati jyewe genyine ninjye nzagusumba abantu bose bazaba uzabagaburira ni wowe uzajya za viza n'abazaza guhani wo zabahahira umuntu azajya ahinga umutegekere ibyarya ego mane mwijuru ni murere Yosefu njya mvuga ni mu murere bahagaze ashimira icyizera agiriwe mu nama Potifari arimo wamwiguriye ibiceri iyo yose yari inzira nyora mu misozi nyora mu mataba aho hose niko arushu mutima yasaba uwiteka kugira ngo afashe uwiteka nawe nati ndakunyuba iminsi irahita bene sabatu ngo barebe nimurebe uyu mugabo wariye byayobotse bamuheruka ari agasore katarayobokwa katagira ubwanwa kakira akantu ka feke kari aho ngaho bavuga ngo ntibizemera ibyo bavuga ngo ntibizemera bizemera wowe ihangane ukora ibintu Imana ishaka uzarebe ko ibyasezeranijwe utabihabwa arabareba akajya abona Rubeni akabona Ramuzi akabona Simiyoni akabona Ramuzi akabona Lewi akabona Ramuzi akabona Naftali akabona Ramuzi akabona Gadi na Dani arabona ati ndababonye we ngo bagera aho ngaho babazaniye aravuga bati tuje guhata muri bande tuvuye mu gihugu cy'i Kanana tarararararara ko muri aba ngo bikubita hasi bati ni ukuri n'ikimenyimenyi ubu turebe turi abavandimwe twavutse turi 12 umwe inyamaswa y'inkazi yaramuriye ati icyo nicyo kinyatse ko muri abatasi ngo barongera bikubita hasi sinzi inshuro yabikoze ariko agira ngo arebe ko byemera barubaraye cyangwa baranze wakwemeye ibyo urimo ko ari byo birimo bikujyana aho ujya ikibazo ko ari aho ngaho ko ariho ubyangirije ugiye usambana ugiye ubesha ugiye wibona ko wanze umuhamagaro ngo barakuvuze ukanga iby'Imana igutegeka uyu munsi ntabwo ubayeho uri mburamumaro mu rusengero ntiwaretse imirimo y'Imana Imana irabiguha igucoki naje nsose dusenge harya na se yarubaraye kangarukiraho munyemerere munyihanganire mvuga kandi ka gatatu dusenge muranyumva ibibazo byose mufite abantu bo kubikemura n'ubundi nimwe ibintu mutegereje Imana izava hehe ntazi iyo mudatunze ntizaza muranyumvise ariko uko wajuru urucantege ubundimo ndabaca intege mwaba n'ubundi ntazo mufite ariko Imana ishimwe n'uwaba atazifite yumvise aya magambo yazibona Bibiliya ivuga mu gitabo cy'abacamanza reka mvuge igice cya gatandatu Imana Abisirayeli baragomye banga iby'Imana yabategetse mwibuke ko ibavana mu Egiputa yarabwiye ngo nimujya mu gihugu mujyamo hari ibintu mugomba kuzirinda icya mbere muzirinde imana z'abanyamahanga icya kabiri ntimuzabashakemo nabo ntibazabashakemo kuko nimubikora imitima yanyu izoshywa ubwo ibya Salomo nabyihoreye reka nivugire ibyo kwa Gideyoni bakora ibyangwa n'amaso y'Imana basenga imana z'abanyamahanga bamaze kuzisenga imana izana b'abanyamahanga barabakubita babagirira nabi imyaka 7
bageze ngo batakira uwiteka uwiteka icyo yakoze murakize yaragiye ashaka gahungu ngo ko kwa Yowasi gatoya karaho ngaho ngo kagahererezi irakareba ngigasanga gasekura ingano munsi y'umwera wo kwa Yowasi wagerangije amubwira ati uwiteka ari kumwe nawe wa munyambaraga ndaravuga ati se niba ari kumwe natwe ari hehe ubundi wowe wakubaza ati Imana iri kumwe nawe we ntujya wibaza utubundu biri nibi hari se iri imirimo itangaza iyo basogokuruza batubwira iri hehe mbarangije aho ati uwiteka yaradutaye yaduhanye mu maboko y'abamidiyani ngo batugirire nabi ngarangije aramubwira ngo genda uko izo mbaraga zawe genda ukize bisirira mu maboko y'abamidiyani Gideon aravuga ati ya urayobye iwacu turi kwa Manase icyakabiri no mu nzu y'iwacu aho mvuka ninjye muherereze wayobye rero aho ushakira umuti ntawe uhari reka nkubwire ukuri kose nuwimvira Imana nuyihangana ugakora iby'Imana igusaba uzaba uri umukandida wo kuva mu rwego urimo ujya mu rundi rwego ugira ngo n'Imana izagutara urutabibereye kujyane oya izakujyanisha y'ibyukora ibyukora nibyo bizakuzamura bikwimura aho wari uri sifa kwa Mungu biguteza intambwe bikwigiza ahandi hantu umumaro wawe ni uzakuvana aho uri kubera yuko ukenewe uwo mumaro uzakuzamura mu ntera ujyanwa ahandi hantu ariko niba ntacyo maze naho uri wari ukwiye kumanuka hasi ho gatoya ariko umuntu waje ko numva tamahane tamahane mfite n'ukuri ku ijambo ry'Imana Gideon ngwangije avuze ko ntacyo yabakirisha marayika avuga ngo singe ugutumye genda uzanesha abamidiyani nkunesha umuntu umwe ijambo ry'Imana rero rigira imbaraga uko yabimubwiraga niko yiyumvaga makanyabugabo aravuga ati oya wigende reka mbanze nzana amaturo aragenda yazanye ngo ayatunge inkoni imuri ruva mu ijuru Gideon aravuga ati ayiwe ati mbonye Imana haleluya mbonye Imana ngo arataha agitaha umva urugendo rwo gutsinda abamidiyani icya mbere ngo Imana iramusura amubwira ngo agende usenye igicaniro cya so yubakiye wayari ufate imfizi ya so n'indi ya kabiri imaze umwaka imyaka irindwi hanyuma ugende wubakire uwiteka igicaniro nurangiza utambe igitambo mwaba ari kurimwe mureke tugaruke tubitekereze mwe kubifata nk'ibintu by'ikigare ufite umwana ukamutoza umuco ejo ukabona afite undi ntugira ngo yarasaze noneho Gideon yari Imana ntiyari imubwiye ngo agandire se gusa se asa naho yari umutware nusoma bibiri uzasanga yari nk'umutware kuko Imana ye yari yarubakiye yasengwaga na karitsiye yose umudugudu wose ubwo yari yoroshye Gideon ikintu agiye kuvuguruza ni icyubahiro cyase agiye gukuraho harya Gideon biramuryoheye ariko ngo aravuga ati niba ari inzira yo gutsinda abamidiyani ndihangana Imana ntiyamubwiye ibizakurikiraho ntabwo yamubwiye ko abamidiyani barara bapfuye yasenye igicaniro ahubwo yamubwiraga ngo simba guha Gideon rero icyo ashaka arashaka abamidiyani bavuye mu biganza by'Imana none kugira ngo abageho birasaba ngo akore ibintu byose Imana imusaba aragiye rero ngo nijoro aragisenya igicaniro arakirimbagura arakirangiza yubakira uwiteka igicaniro nk'uko yamubwiye ashara yari yatemye azigira inkwi afata za mfizi za se ebyiri batamuhaye atasabye arazitwitsemo igitambo arataha ajya kuryama umwana w'umuhungu ati ndabikoze nzaba ndeba ibizakurikira ariko icyo nkeneye ni abamidiyani haleluya ariko wowe icyo ukeneye ni icy'ubundi waje gusenga ukeneye njyewe icyo nkeneye ni ukuvana abisirayeli mu maboko y'abamidiyani ni icyo nkeneye bukeye ngo barahurura ntabwo igitangaza ari uko abo ushaka gukiza aribo bazakurwanya kandi impamvu satana aba yatangiye kugutinya babona udasanzwe umuntu wavuganye n'Imana badasanzwe bibiliya iravuga ngo arangije rero Gideon baraterana bati nasohoka apfe ise ngo arasohoka aravuga ati se umuhungu wanjye arazirike ati yasenye yabayari yande yahindi twasengaga wubakiye aravuga ati se bayari ni iki ati ni Imana iyi Imana se bayisenye yagiye wiburanira napfe yijya kuba Imana biriya bintu mushigashiga
nukuri nabiriho ntacyo bizabamarira bya bindi byo gushigashika iby'ibisekuru by'iwanyu ugashigashika iby'ubwoko bwawe nk'ubwo ubushuri butatu wize ngaho gukomera kwa bene wanyu shigashika senya iwaba midiyani uzabashikira igihe mba mfite n'ikinyemera kuvuga ibintu byose reka ngarukire hafi arababwira ati ni ukuri jyewe niba ari imana bayari nirwane jyewe ubu hari abantu bahagaze kuri bene wabo ngo barakomeye ngo yangwa sinajya nkora ikintu ngo runaka atacyemeye kandi warangiza ngo imana izagusubiza genda mwene wanyu ngo wagusubize si byose siwe wumvira imana warayisuzuguye ikubwira ibyo ukora urabyanga none urashanga iguha ibyo yagusezeranije wagiye mwene wanyu ngo akabiguha bibiliya iravuga ngo Gideyoni imana ihita imuha ku mwuka harya wujujwe habaye iki reka aho marenge nzahavuga ubundi imaze kumuha umwuka yarazi inzira zo gutabara inzira wibwira asize imana yibwira ngo atumira bene wabo bose ngo baraterana bamaze guterana babaye nk'ibihumbi nakwita 52 hari cyangwa se 42 aho ngaho nuko 32 bibiri iravuga ngo baraterana bamaze guterana Gideyoni aravuga ati rabampaye tu ariko agiramo akantu kaho kabatereka ajya gusaba ikimenyetso aragisaba muzabisome amaze kukibona imana yamubwira ngo rero ngo uhaye ikimenyetso nanjye hari icyo ngusaba aba bantu muri kumwe ni benshi barakabije rwose ntureba uyu mubare ngo ugire ngo ni intwari icya mbere ni abanyabwoba aba kabiri bafite impamvu aba gatatu ni ibihararumbu mbese bazirarira nta kindi Gideyo babwire batahe ari nkawe mugaba w'ingabo kandi abamidiyani bari bazwi umubare mureka mbabwire kandi bari bongeyeho abamareki muri bigutera ntibizaneshwa n'imbaraga nyinshi imana zizabitsindira zise ikigusaba ni kimwe ihangane ukore ibyo imana ishaka biravuga ngo Gideyoni arangije yagiye gusa naho ahinyuza amagambo imana ivuze iramubwira ngo genda ubabwire ngo ufite ubwoba natahe icya kabiri umuntu warambagije umukobwa akaba atararongora natahe icya gatatu wahinze uruzabibu akaba ataranywa vino yarwo nawe natahe uzi ko Gideyoni yagiye kubona akabona 20,000 muri 30 22 baciyeho baratahe bagiye kurongora abandi bagiye kurya uruzabibu abandi bifitiye ubwoba reka mbabaze abasigaye ni bande ni 10,000 birimo abantu batagira uruzabibu mwanyumvise batagira uruzabibu n'umuntu ureba inkuma akagira ubwoba ugatishwe ntange sindiho abandi ni ibihararumbu hari abantu bakora ibintu bashaka icyabica imana yababwira iti nabo baracyakabije Gideyo bajyane ku mugezi mbakugeragereze ni abantu bafite imihamagaro ariko batajya bishimira ibigeragezo byayo umuvuga ati ndabishingukamo ukagira ngo ni ikintu bari barafashe bashingamo none babonye imbaraga zibishinguramo ishingukira n'ubundi bagushinzemo ntabikubamo Gideyoni ngo arabajyana imana yababwira ngo bazajya baja bagira ujye ubashyira ukwabo abanywesha amashyi bashyira ukwabo hasigara abahungu 300 ariko nabo batagira uruzabibu nabo batashobora kurambagiza ariko bategereje imana haleluya imitima yabo ivuga ngo nzajya nkora uko imana inegeka bwakwira butakwira yantabara itantabara nzarinda mpfa ntikuyeho kuba inyangamugayo nzakomeza nubaha imana ibyo izambwira nzabikora kugeza igihe izashima umutima wanjye haleluya abakomeza 300 rero imana irabatoranya bashyiraho ritiro mubwira abandi nibatahe hanyuma abangaba ni muzajyana reka mbabwire mwabarokoremo iyi ntambara iroroshye iyo umuntu yihanganye agakora ibyo imana ishaka iyi ntambara iroroshye imana ikubwira ibyo utabona ariko yibireba
Imana ikubwira ibyo ubona bidashoboka ariko yizi ko bishoboka mutima wawe nukomere ihangana uko ari byo Imana ishaka amasezerano aracyahari sifa kwa Mungu biravuga ngo Gideoni nabagabo 300 badafite inkota badafite imiheto badafite imyambi n'amacumu bajyanye bafite ibibindi n'amakondera nimuri bose bifashe impungenge ntibaza urugamba uko riri urugende bose bari bagiye kurwana urugamba bwa mbere urugamba rw'ibibindi n'amakondera nimuri izo ntwaro bwa rubwa mbere bazitwaje ariko Pawulo yandikira Abakorinto aravuga ngo nubwo tugenda dufite imibiri y'abantu niturwana mu buryo bw'abantu n'intwaro z'intambara yacu ntabwo ari nk'iz'abantu ahubwo kumana sifa kwa Mungu zigira imbaraga zo gusenya ibihome ngo dukubita hasi ibintu byose byishyire hejuru kurwanya kumenya Imana ngo twarangiza ngo tugafataniri ibitekerezwa mu mitima twarangiza tukabigomorora Kristo reka mbabwire ikintu cyanejeje ubumwirirwa mwiburushya barakore akore mwaretse tukari kubujije mumbabarire mbivuge gutyo umurenda kuzashwanyuka mana duhe imbaraga mana duhe imbaraga mana imbaraga harya urashaka ikamyo urashaka ibiro bingahe by'imbaraga icyo kintu usaba uhereye mu myaka ingana kuri ugisaba n'uyu munsi ntacyo ugira urashaka imbaraga zingana iki uzazipimisha iki iyo munasabye imbaraga Imana birangije kuzimuha ikizakubwira imbaraga kuzifite ni igihe uzagera mu cyo wasabiraga imbaraga mwanyumvise neza niba usaba Imana imbaraga zo kubwiriza na termometero cyangwa se na gipimo kizazipima ni igihe uzaba ugeze imbere y'amateraniro none imbaraga zo kubwiriza nazo naje mfite nzivanye nasabye Imana ngo ibane nanjye mwese ubu ntiri kumwe nanjye mwese mwagira ngo nikorere izo mbaraga ndi ngorofani ndi iki imbaraga z'imirimo y'Imana ziba mu mirimo y'Imana reka mbabwire uko Imana yabwiye Gideoni yaramubwiye ngo genda ujye mu rugero rw'Abamidiyani wumve ibyo bavuga hanyuma ugire imbaraga imbaraga arazivana he ni mu rugero mu murimo Imana igutegeka gukora ni nayo imbaraga yazishize wowe ntiwashobora kuzitwara haleluya Imana yarazigutwaje zikubikirayo ikigusaba ni ukujyayo murimbyi yaravuze ngo icyo umwami Yesu ashaka ni ukugendana nawe ngo yikirize niwe wenyine uri bwikirize uwukeneye ni wowe emera mujyane ubwo waretse kubwiriza ngo nta mbaraga ufite unese ubundi urazishaka ngo uzigire ute iwawe mu nzu ko nta bubwiriza bahari urashaka ngo uzijyane kugira ute nuwese urashaka kuzijyana guteka ibirayi zo guteka ibirayi urazifite zo kujya kureba imyenda mu isoko urazifite izo kubwiriza uzazisanga mu materaniro izo gusengera abarwayi uzazisanga aho bari imirimo mwayihagaritse ngo nta mbaraga mufite Gideoni ngo agezeyo asanga ngo abagabo babiri barose mwaravuga ati naraye ndose iri joro ntiwarose ute ati narose irobe rya seyiri riva mu rugero rw'abaheburayo ati narirebaga riraza rikubita ihema ryacu ati rigwa rigarame undi ngo agiye kumva aravuga ati yababa we ibyo se ntabwo uzi icyo bisobanuye ndatereka da ati yo ni inkota ya Gideoni mwana yose umwami Yazeri uwiteka yamutugabije ngo aturimbure Gideoni aravuga ati ndarwana n'abantu bapfuye uziko ukugenda wihanganye ukora ibyo Imana ishaka sifa kwa Mungu uziko bya bintu ubona nk'imisozi bigenda bipfa buhoro buhoro haleluya mwibutse amagambo Rahabu yabwiye abatasi Yosuwa yari yohereje murabibutse ko ahubwo atunga igihugu warakijyanye kera ni icyanyu n'abantu natwe twese turabizi ko Imana yakibahaye ahubwo muzanyibuka nimuhagere Imana yarabiduhaye ariko ikibazo ni ahantu wicaye uguma huri ntiwahaguruka ntiwanyura mu nzira Imana igutegeka ndaje soze dusenge Gideoni ngo aravuga ati ba bantu barapfuye kera ntibariho
ibari horera ikibindi cye nikondera n'urumuri ijana mucaha nirindi ijana mucaha nirindi mujye hariye hanyuma nge ndahagarara hirengeye uko nzajya ngenza ariko namwe muzajya mugenza biroroshye uko Kristo agenza haleluya ariko nawe ugenza biroroshye ariko kugira ngo bikunde ugomba kwihangana ego wabatinyutse ibyago byose naza kurikira umwami Yesu ntacyamurekesha iyo migambi yo guca mu nzira ijya mu ijuru ntazacogozwa n'inshamugongo ariko zizaba zihari zizaba zihari abazimubwira nibo bazakwa abanzi be bose ntibamugarura reka mbabwire biravuga ngo Gideoni yaragiye amena ikibindi n'abandi bamena ibibindi 300 ngo arangije azunguza urumuri bazunguza imuri 300 bavuze ikondera bose bavuze amakondera 300 ngo arangije baravuga ati nkota y'Uwiteka na Gideoni umva inkota turwanisha ntabwo ari iy'abakuru bawe si iy'abene wanyu si amashuri wize si n'izina bakwita ni inkota y'Uwiteka ariko kugira ngo inkota y'Uwiteka ikore hakeneye n'izina ryawe inyuma yayo haleluya hakenewe n'izina ryawe ikintu cyabuze rero impamvu utinze hariya inkota y'Uwiteka irahari ariko izina ryawe ntirihari izina ryawe ryarabuze ntirihari zoza reka mbabwire ko Imana idashishikajwe no gukuraho ibibagerageza ibibazo byanyu ntacyo bitwaye Imana ariko uyu muntu noneho nari nzi ko iri bubirangize ntabyo iri burangize ihazabura intambara ntabwo amahoro azahora keretse Yesu atsembyeho urupfu n'ibya ugende ku muhanda urasanga hari abantu basambana impamvu hariho abasekirite ku bipangu n'uko abajura bahari impamvu ubona abapolisi barara ku muhanda n'uko abagizi ba nabi bagwiriye ubwo rero kwirirwa gushaka ko intambara zishira kereka n'upfa ubwo upfuye irabizirangije abantu bashaka ko ibirangiza n'uko biri bugende n'uko muba mutakiriho ariko umuntu wese ukiri mu isi afashe igihehe mu ntambara ni mu birori n'iminsi ya ni nk'iyukorera kimwe kizavaho ikindi kiza ikintu Imana kishishikaje ni iki nuko tuba hejuru y'ibibazo haleluya ya nuko turusha ibibazo intambara nuko duhanura ibituza guhanura bigihari nuko dukundana abatwanga bagihari nuko dukora imirimo y'Imana ntawe ubidushimira nuko dukomeza imirimo 385 menya ntazashobora kubwiriza ngo nge ndangiza ntamuvuze 385 igice cya kabiri yaravuze ngo murwanyi we ngo mbwira nawe ngo nsubiza yitonze ngo dore urugamba ruzashira guma mu ntambara umva amagambo yamubwiye ntubabare yamubwiye ngo ntababare kubera iki hari ibimubabaza amubwira ngo ariko birenze amaso ugende hejuru yabyo byigufata umwanya birenze utere hejuru ugende hejuru yabyo ufite kwihangana haleluya umva ijambo rikomeye ntureke imirimo yawe niki cyakurekesheje imirimo ntureke imirimo hirya y'imirimo tuzabona sifa kwa Mungu igihembo hirya y'imirimo ariko imirimo tugomba kuyikora dufite ibitubabaza mu mwanya wo kubabara tukahasimbuza kwihangana hanyuma kwihangana kukadutera gukora ibyo Imana igize gute ishaka sifa kwa Mungu tugasingira ibyasezeranijwe Imana nibaha umugisha munyemerere soreza ahangaha dusenge tugiye gufata umwanya wo gusenga Imana tugiye gufata umwanya wo gusenga Imana nayo nimuvuga ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora ibyo Imana ishaka ibyasezeranijwe birahari bakobwa ibyo Imana yakuvuzeho niba tutarabikubonamo ntabyo uzabona mwababyeyi ibintu Imana yabavuzeho niba nta muntu urabigusabira nushaka kurekeraho gusenga usengere gusa nabyo muranyumva neza mwabagabo bagenzi banjye mwe ibyo musaba Imana niba mudasa nabyo ntabyo muzabona nabonye umuntu ubu ngubu reka mbabwire
Mani kubwiye kuzaba gitifu w'umurenge. Urabyumva? Uzahite wicara ubanze wibaze icyo gitifu aba yujuje. Numara kumenya ibyaba yujuje, ujye kubishaka. Numara kubibona ubwo amasezerano azaba agiye gusohora. Ako muranyumvise? Kubera ko gitifu w'ubu agomba kuba yarize kaminuza. Yego? Nubwo byavugwa n'Imana rero. Ntabwo uzaba gitifu ntayo ufite. Ubwo uzategerezwa kugeza igihe uzayigira. Nutayigira uzapfa baguhamba Imana igikiranuka. Kuko wari uzi ibikenewe ntiwabishaka kugira ngo Imana isohoze ibyo ushaka kuba byo. Muranyumvise? Niba Imana yarakwemereye kuba umushoferi, ntuhaguruke ngo ujye kwiga amategeko y'umuhanda. Ngo Imana igushyigikire ushakishe udufaranga ujye gukorera perimi. Uzapfa utabaye umushoferi kubera ko ibyo wagombaga gukora ntabyo wakoze. Badamaze, niba mushaka kuba ababyeyi, mwitoze kuba abagore. Mumenye uko umugore w'umunyarwanda abaho. Nimumara kuba abagore, umuntu akureba akabona wabamo umugore. Aba babyeyi bose bazajya bagusengera bavuga bati ariko Mana runaka koko yarakwiye, kubera iki? Kuko urabereye rwose. Ariko niba abantu bose bakureba bakareba hirya bavuga batayiwe, uzashaka uyuwe? Imana izamurengere. Imana izamurengera ataragushaka. None se sibyo? Niko bimeze. Tugiye gusenga Imana, nicyo usaba Imana, banza ube nk'icyo Imana ishaka. Munyemerere nsoze. Kandi njyewe ubundi murabizi, usigaye numva nabwira abantu, ariko hari igihe nsoza mbuze icyifuzo. Kubera ko ubu nimbabwira nimuhaguruke dusenge, murahaguruka ni byiza dusenge, ariko ibintu mvuze byose ntabwo ari ibisengerwa. Muranyumva neza? Ntabwo ari ibintu dusengera ngo bize, ni ibintu duhaguruka tukajya gukora. None nudahaguruka ngo ujye gukora, ubundi ugira ngo kugusengera kwanjye birakumarira iki? Pawulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo imigani y'abakecuru nitere y'Imana ntukayemere, ahubwo witoze. Ndajya ashaka gusengera abantu bashaka kwitoza, niwe tugiye gusengana. Abandi bo nimushaka mujye mwibyinira mutere za haleluya ntacyo bitwaye, ariko nta nicyo bimaze. Yego? Nta nicyo bimaze. Nitoze. Haleluya. Nitoze kubaha Imana. Reka mbabwire ikintu cyanejeje. Yavuze ngo kwitoza k'umubiri kugira umumaro kuri biki? Ariko kubaha Imana ufite isezerano ry'ubugingo bwa none. Ibiryo birahari, imyambaro irahari, amazu arahari, imigisha irahari, Imana yarabitwemereye. Ariko si ubwa none gusa, n'ubundi buzaza nabwo. Ngaho nimuhaguruke dusenga Imana, abumva bagiye kwitoza. Tugiye gusenga Imana kugira ngo Imana ufate icyemezo. Ufate icyemezo, ni byiza wihannye, kandi no kuwa kane warihannye. Si byo rata? Buriya kuwa kane ntiwihannyera. Niba warateraniye ahandi hantu buriya n'ejo wasanga barihannye ahandi. Uziko no kuwa mbere buriya wihannye ahandi, no kuwa gatatu waratuye, no kuwa kabiri ariko uratura rata. Ariko ikibazo, uratura umubi ntiwabivamo. None kuwigumyemo ubwo amaherezo azaba ayahe? Kumeze nk'ugenda kwa kundi umuntu agenda hamwe re, ubu uzajya ariho ujya. Renga urwego rwo kwatura ugere ku rwego rwo kunesha. Haleluya. Renga urwego rwo kwirirwa uvuga ibyaha, ariko ibyo byaha uhora uvuga. Jyewe unyaturiye gatatu nakwirukana ubwa kane. Nakubwira nti rereka nguhe umuti, aho kugira ngo uzagaruke kunyaturira, uzajya mu cyumba maremo iminsi itatu utarya utanywa, ubwira Imana ngo nkize iki kintu, nibyo uzabishobora. Naho ibindi byo kwirirwa umbwira ngo nsengera ararara, ariko ubwo urumva ko kazi naza agashobora. Ngusengera uyu munsi usambane, n'ejo ugaruke wasambanye, n'ejo bundi ugaruke wasambanye, ubwo amaherezo azaba ayahe? Ariko ubundi reka nkubaze wa mukobwa we, usambana utyo urashaka umugabo, ubwo uwo mugabo we ntazaba yaragowe? Umugabo uzashaka umugore w'abagore w'abagabo benshi, ubwo urumva ko kazi azagashobora? Niko ye. Umenyere kurya ihene waguriwe na runaka, inkoko waguriwe na runaka, inkwavu z'abandi warazimaze, nurangiza ngo uzabona umugabo ntazo yabona rwose. Iyo nda nta wayihaza rumwe, uzigumire muri icyo cyiciro, kereka nubanze ugakira ibyo bintu. Reka ibintu mbabwira ndabizi. We imyenda wambaye,
imyenda wambaye naho abantu bayikuguriye ntiwamenya amazina yawe ubwo urumva umugabo uzashaka umwe azagura imyenda n'iy'abamotari n'iy'abashoferi n'iy'abacuruzi baguha yose urumva ibyo bintu azabishobora wabanza ukitoza ukagabanya iyo nda yawe niba rufite wamara kubyitoza imana nayo ikabona yagira ibyo ikukorerara muragira ngo ibintu ariko ibintu dusaba imana muragira ngo bizagende bite aha reka twisengere nitahire niho mba mbabone reka mbibabwire niko mama ikintu gitumye usenya niki cyukwirirwa ureba abandi hari urugo rusa n'urundi ngo abandi mama ni abandi nyine none se abandi bashatse umugabo wawe none se iyo ureba wowe ubundi reka dusenge muve mu by'umurimo kumwabagabomo usa n'undi twese turwana intambara zacu nta n'uzasa n'undi imana ishaka kunyurwa n'ukuri hanyuma ugakora ibyo ishaka nimara gukora ibyo ishaka izakuvana mu rwego rumwe ibona urundi rwakubera narwo iri gushyiremo ntushobora no kuyobora urugo rwawe ngo urashaka kuyobora akagari ngo urashaka kuyobora itorero ubwo se wariyobora ute bene wanyu nturashobora kubabera urugero nimwihangane mukore ibyo imana ishaka imana ishobora byose turagushima kubw'ijambo ryawe kandi tugushimiye ko utugiriye ubuntu bukomeye tukumva amagambo yawe ndagushimiye urabizi neza ko inzira tunyuramo ari inzira igoye inzira irimo intambara irimo amakuba irimo ibyago nta yindi wigeze uharura iyo niyo wemeje muririmbye yarabiririmbye aravuga ngo nta yindi nzira tuzabona nta yiriho haba n'imwe n'ukuri inzira ijya mu ijuru n'inzira y'umusaraba niyo mpamvu dusenze rero bene data bahagaze nanjye ndimo dukeneye gukora ibyo ushaka ariko dusanze kugira ngo tubikore ariko dukwiye kwihangana kandi dusanze kugira ngo twihangane kwihangana ni imbuto y'umwuka ntabwo ari imbuto y'umubiri ntabwo ari ibintu ababyeyi bigisha abana ni ibintu bituruka mu mwuka niyo mpamvu dusenze turi imbere y'amaso y'imana aba bakobwa bahagaze imbere yawe ntibuzuzwe umwuka wera abagabo ntibuzuzwe umwuka wera abagore n'abasore ntibuzuzwe umwuka wera iri teraniro turarisengeye mana yo kwizerwa mana ikiranuka mana y'ubuntu bwinshi ivuga bikaba itegeka bigakomera ihindura ibyanze guhinduka irwanya bibone abicisha bugufi ikabahera ubuntu mugabo utegamirwa n'inkozi z'ibibi intwari mu ntambara byiringiro by'itorero sifa kwa mungu imana yacu bwite imana yadutoranije imana yatumenye kera imana yadutekerejeho imana yatuvuzeho ariko mwami kitugoye kitunaniye watuvuzeho ibyiza ariko twe twananiwe kuba beza watuvuzeho ibikomeye ariko twe twananiwe gukomera watuvuzeho iby'ubwenge ariko twananiwe kuba abanyabwenge uwiteka we iri teraniro turasenze